Ndabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uwiteka Imana abaha umugisha cyane. Nifuje ko twakongera kuganira ku ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu saba kugira ngo rero bafite umwanya, bafite igihe cyo gutegera amatwi ijambo ry'Imana, baha Imana umwanya wabo wa mbere, bafate Bibiliya zabo, hanyuma dusome ijambo ry'Imana tubashe kuriganiraho, kubera ko ijambo ry'Imana niryo rifite ubugingo buhoraho muri ryo. Iyo turyakiriye tuba twakiriye ubugingo buva ku Mana. Imana ibaha umugisha cyane mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma nifuza rero ko dusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Luka ibice 17 ku murongo wa 24 tugeze kuri 30. Turasoma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nk'uko umurabyo urabiriza mu ruhande rumwe rw'ijuru ukarabagiranira mu rundi, uko niko umwana w'umuntu azaba ku munsi we. Ariko akwiriye kubanza kubabazwa uburyo bwinshi no kwangwa n'ab'iki gihe. Kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa, niko bizaba no mu minsi y'umwana w'umuntu. Bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza urabarimbura bose. No mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga. Maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeraho. Amen. Uwiteka Imana iha umugisha gusoma ku ijambo ryayo. Nifuje ko iri jambo tugiye kuganiraho ko ari ijambo rikomeye cyane. Ndasaba kugira ngo Uwiteka Imana yugurure imitima yanyu. Uwiteka Imana yugurura amatwi y'imitima kugira ngo mubashe gusobanukirwa ijambo tugiye kuganiraho, kandi mubashe kuryizeza imitima. Uwiteka abaha umugisha cyane mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana avuga ngo guhishurwa k'umwana w'umuntu, cyangwa kwihishura k'umwana w'umuntu. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Birashoboka ko ushobora kwibaza uti se uyu mwana w'umuntu ninde, uyu mwana w'umuntu ni iki? Ariko ibisubizo by'ibibazo byose ushobora kugira, cyangwa ibibazo ushobora kwibaza, byose turabisanga mu ijambo ry'Imana. Dufite Bibiliya, tukagira ijambo ry'ubuhanuzi ryanyuze ku muhanuzi Branham. Niyo mpamvu nsaba kugira ngo rero tubashe kumva neza iri jambo. Wenda ushobora kwibaza ati se umwana w'umuntu ni iki? Umwana w'umuntu bishobora kuvuga ibintu byinshi bitandukanye. Bishobora kuvuga umwana w'umuntu uvuka ku bandi bantu, bikavuga umuntu wabyawe n'umugore ko ari umwana w'umuntu. Mbega inyoko muntu yose ikaba yakwitwa umwana w'umuntu. Niyo mpamvu ushobora gusanga muri Bibiliya amaverse menshi, imirongo myinshi ivuga ijambo ry'Imana ryerekana ko Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshye. Yumvikana ko iyo ivuga umwana w'umuntu aho ngaho, ibivuga umuntu wese wabyawe n'inyama n'amaraso, ibivuga umuntu wese ukomoka kuri Adamu. Bibiliya nanone yivuze umwana w'umuntu, ibivuze umuhanuzi. Ibi byose turagenda tubireba neza uko tugenda dusoma ijambo ry'Imana. Hano twabonye ko uko byari biri mu minsi yo kwa Nowa, nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azihishuriraho. Turaganira ku ijambo rivuga ngo kwihishura k'umwana w'umuntu, cyangwa guhishurwa k'umwana w'umuntu. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Turareba neza umwana w'umuntu Yesu yavugaga hano ari mwana w'umuntu ki. Imana idufashe cyane. Nitumara kumenya umwana w'umuntu Yesu yavugaga uwo ari we, tuzareba turareba uko yihishuye imbere y'Abisiraheli, turareba uko yihishuye imbere y'Abasamariya, turebe n'uburyo ki, kuko yavuze ngo uko byari bimeze mu minsi yo kwa Nowa, uko byari bimeze mu minsi yo kwa Loti, naho tuzinjira turebe uko byari bimeze. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Hanyuma turakomeza tureba muri Matayo igice cya 16 ku murongo wa 13 na 15.
cumi na gatandatu, Matayo cumi na gatandatu umurongo wa cumi na gatanu n'uwa cumi na gatandatu turareba ijambo ry'Imana ryerekana ko Yesu Kristo ubwe yigaragazaga nk'umwana w'umuntu. Wenda ushobora kuvuga uti yigaragaje nk'umwana w'umuntu kuko yavutse nk'uko abandi bantu bavuka, yavutse nk'umuntu. Ariko none icyo dushaka kureba hano nuko Yesu avuga umwana w'umuntu yari afite icyo ashaka gusobanura. Reka twumve neza. Ku murongo wa 13 igice cya 16 muri Matayo haravuga ngo nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kazareya Filipo abaza abigishwa be ati, abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde? Arababaza ati, ariko ku murongo wa 15 niho tugeze, tware ku murongo wa 13, ariko noneho turasimbutse ku wa 15. Arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? 16. Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo, umwana w'Imana ihoraho. Amen. Uyu murongo tweretse ko Yesu Kristo ubwe yigaragazaga cyangwa yivugaga cyangwa yiyitaga umwana w'umuntu. Hanyuma saho honyine, nimujya muri Bibiliya mu Isezerano Rishya hose aho Yesu yivugaga hose muzasanga aravugaga ko ari umwana w'umuntu. Reka turebe nk'imirongo nk'itatu. Muri Yohana igice cya 3 ku murongo wa 16 haravuga ngo, ku murongo Yohana 3 ku murongo wa 13 haravuga ngo, ntawazamutse ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'umuntu wavuye mu ijuru akamanuka akaza hasi. Ariko nimujya mu zindi tradition z'Igifaransa muzabona ko ijambo rivuga ngo ntawazamutse ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'umuntu wavuye mu ijuru akaza mu isi, umwana w'umuntu uri hejuru mu ijuru. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Naho Yesu arerekana ko ari we mwana w'umuntu. Ese Yesu arashaka kuvuga iki? Reka dukomeze. Kuri Yohana 6:62 haravuga ngo, none mwabona umwana w'umuntu azamuka ajya aho yahoze mbere, byamera bite? Ikigaragara mwana ma verses dusomye tubona ko Yesu Kristo ubwe yigaragazaga cyangwa yiyitaga umwana w'umuntu. Ese mu by'ukuri umwana w'umuntu Yesu yavugaga bishatse kuvuga umwana w'umuntu w'inyama n'amaraso, umuntu uvuka kuri Adamu? Reka turebe neza iki ijambo ry'Imana avuga. Kuki? Nicyo kibazo wenda dushobora kwibaza. Kuki Yesu yiyitaga umwana w'umuntu? Kuki Yesu yiyitaga umwana w'umuntu? Kubizera ubutumwa bw'umuhanuzi Branham, ndashaka kugira ngo mufate ubutumwa bwitwa ngo un procès, cyangwa mu Kinyarwanda niho kuvuga ngo urubanza. Un procès rwo ku itariki 27 z'ukwa kane muri 64 turava kuri paragrafe ya 217 tumanuke hepfo no kugeza kuri 218 turasoma mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Un procès cyangwa urubanza bwabwirijwe n'umuhanuzi William Marion Branham ku itariki 27 z'ukwa kane 64 kuri babandi bizera Frere Branham nk'umuhanuzi. Turagira ngo turebe impamvu Yesu ubwe yiyitaga umwana w'umuntu. Turabireba neza. 217. Vous savez ce que fils de l'homme signifie? Muzi icyo umwana w'umuntu bisobanuye? Regardez dans Ézéchiel chapitre 2. Murebe muri Ézéchiel igice cya 2 et vous verrez, murabona ko Ézéchiel 2 verset 1, vous verrez que Jéhovah lui-même a appelé Ézéchiel le prophète fils de l'homme. Murabona ko muri Ézéchiel igice cya 2 ku murongo wa mbere Yehova ubwe yise Ézéchiel umwana w'umuntu. Il a appelé tous les prophètes des fils de l'homme. Abahanuzi bose Imana yabise abana b'abantu. Et 218. Et pourquoi Jésus s'est-il donc appelé fils de l'homme? Ni kubera iki Yesu ubwe yiyise umwana w'umuntu?
parce qu'il devait venir de la manière dont les prophètes avaient annoncé sa venue. Nuko yagombaga kuza nk'uko abahanuzi bari baratangaje ko azaza. Bari baratangaje ko azaza gute? Moïse, dans Deutéronome 18 verset 15, a dit, Mose mu gutegeka kwa kabiri igice cya 18 ku murongo wa 15 yaravuze ngo, l'Éternel ton Dieu, Uwiteka Imana yawe, suscitera un prophète comme moi, izahagurutsa umuhanuzi umeze nkanjye. Et il est venu pour se révéler à la semence naturelle d'Abraham, kandi Yesu yaje kwihishurira urubyaro rusanzwe rwa Aburahamu en tant que fils de l'homme. Urubyaro rusanzwe rwa Aburahamu n'Abisirayeli bakomoka kuri Israeli, ariwe witwaga Yakobo. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Yakobo akaba mwene Isaka mwene Abraham. Vango Yesu aza kwihishura imbere ya bene Yakobo cyangwa imbere y'Abisirayeli, yihishuye nk'umwana w'umuntu, cyangwa mu yandi magambo nk'umuhanuzi. Kuko hano turabona ko umwana w'umuntu bivuze umuhanuzi, kubera ko Uwiteka ubwe niwe wise abahanuzi abana b'abantu, cyangwa buri muhanuzi wese Uwiteka yamwitaga umwana w'umuntu. Hanyuma Yesu nawe kubera ko yari yarasezeranijwe ko azaza nk'umuhanuzi, nawe yagombaga kuza nk'uko ibyanditswe bivuga, akaza yiyita umwana w'umuntu. Mu yandi magambo, abari bafite guhishurirwa bagombaga kumenya ko umwana w'umuntu bishatse kuvuga umuhanuzi. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Yesu ntabwo yaje nk'umuhanuzi uri simple. Un simple prophète, no. Abahanuzi bose bajyaga bazavuga ngo uku niko Uwiteka avuze. Ariko mu gihe Yesu we yazaga ntabwo yavuze atyo. Kubera iki? Kubera ko ntabwo yari umuhanuzi uri simple, un prophète majeur. Oya, yaje nk'Imana y'abahanuzi. Yaje nka wa wundi woherezaga ba Mose, wa wundi woherezaga ba Ezekiel, ba Yeremiya n'abandi bose nk'uko abahanuzi bagiye baza. Yaje nk'uko ibyanditswe byari byaravuze, ariko aza ari asumba, ari hejuru y'abandi bahanuzi. Niyo mpamvu nubwo abandi bahanuzi bagendaga bavuga ngo uku niko Uwiteka Imana ivuze, uku niko Yehova avuze, we yaje avuga ngo nukuri ndababwira ngo. Bigaragaza ko yari ikirenze icyo abahanuzi bari cyo. Umuhanuzi Branham aratubwira ngo abahanuzi bari umugabane w'Imana mu gihe cyabo, ariko mu gihe Yesu yazaga yaje binyuranye nabo, kubera ko muri we hari kuzuramo kumana kose. Haleluya, Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Mu byahishuwe igice cya 22 ku murongo wa 6 hatwereka neza ko Yesu atari umuhanuzi wa kawaida, umuhanuzi usanzwe. Ekute, ku murongo wa 6 w'ibyahishuwe 22 haratubwira ngo, arambwira ati, ayo magambo nayo kwizerwa n'ay'ukuri, kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba. Arambwira ati, kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi, le Dieu des prophètes. Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibikwiriye kubaho vuba. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Hanyuma ibyahishuwe 22 ku murongo wa 6 wa 16, ku byahishuwe igice cya 22 ku murongo wa 16 hakavuga ngo, njyewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero. Jewe hariya hejuru baratubwiye ngo umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi, itumye marayika wayo.
hanyuma ku murongo wa 16 akivuga noneho uwo ari we, aravuze ati jyewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi, akongera agahita yivuga ati jyewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero. Nijye gishyitsi cya Dawidi n'umwuzukuruza we, kandi nijye nyenyeri yaka yo mu ruturuturu. Amen. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Icyo tubona cyo nuko Yesu we mu gihe yazaga, nubwo yaje nk'umuhanuzi, ariko ntabwo yaje nk'umuhanuzi uri simple. Ntiyaje avuga nkabo, kubera ko we yari yisumbuye, yari arenze ibyo kuba umuhanuzi. Yari umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi. Yesu niwe watumye marayika we kugira ngo ahishurire Yohana ibyajyaga kuzaba hanyuma. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Hanyuma mu butumwa bw'umuhanuzi buvuga ngo aujourd'hui cette écriture est accomplie, uyu munsi iki cyanditswe gisohoye mu maso yanyu, yo ku itariki 19 z'ukwa kabiri muri 65 ku paragraphe 184 kumanuka, aratubwira ngo or quand Jésus est venu sur la terre, ubwo Yesu yazaga ku isi, il est venu en portant 3 noms de fils. Yaje afite amazina 3 y'umwana. Donc umwana abyitwa inshuro eshatu. Fils de l'homme qui est un prophète. Umwana w'umuntu bisobanura cyangwa ari we muhanuzi. Fils de Dieu et fils de David. 185. Maintenant, umwana w'umuntu, sinibutse gusobanura fils de l'homme nko kuvuga umwana w'umuntu, qui est un prophète bisobanuye umuhanuzi. Fils de Dieu, umwana w'Imana, hanyuma irindi zina kitwa fils de David. Na amazina 3 y'umwana. Maintenant, il a vécu ici sur terre. Noneho yabaye hano ku isi. Il n'a jamais dit qu'il était le fils de Dieu. Ntabwo yigeze avuga ko ari umwana w'Imana. Il disait, yaravugaga ati, je suis le fils de l'homme. Ndi umwana w'umuntu. Jéhovah lui-même a appelé Ézéchiel et les prophètes fils de l'homme. Yehova ubwe yise Ézéchiel n'abandi bahanuzi umwana w'umuntu. En effet, il devait venir, Jésus devait venir pour accomplir l'écriture. Kubw'ibyo Yesu yagombaga kuza kubwo gusohoza icyanditswe. En tant que prophète, nk'umuhanuzi, en tant que prophète, voyez, Moïse avait dit, Mose yaravuze ati, l'Éternel votre Dieu suscitera un prophète comme moi. Uwiteka Imana izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye. C'est pour ça qu'il ne pouvait pas être le fils de Dieu. Niyo mpamvu atagombaga kuba umwana w'Imana. Hano birasaba guhishurirwa kuva ku mwuka w'Imana. Nk'uko Imana yahaye Petero guhishurirwa Yesu Kristo, Yesu uwo ari we, akamenya ko ari Kristo, naha birasaba guhishurirwa tukamenya ko Yesu yaje afite amazina 3 y'umwana. Fils de l'homme, umwana w'umuntu nko kuvuga umuhanuzi, cyangwa fils de Dieu nko kuvuga umwuka wera mu bisekuruza, na fils de David nko kuvuga igihe azaba yimye ingoma ya sekuruza Dawudi. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Reka tubirebe neza mu muhanuzi. C'est pour ça qu'il ne pouvait pas être le fils de Dieu là. Aho niyo mpamvu atagombaga kuba umwana w'Imana, parce que il était le fils de l'homme. Kubera ko yari umwana w'umuntu, cyangwa mu yindi mvugo yakoraga nk'umwana w'umuntu, umuhanuzi. Amen. La parole est venue au prophète. Ijambo ry'Imana ryaje ku bahanuzi. Et
il était la parole dans sa plénitude. Kandi Yesu Kristo yari ukuzura kw'ijambo ryose, yari ijambo mu mwuzuro, mu kuzura kwaryo kose. Fils de l'homme, le prophète majeur, non pas le prophète majeur, reka nsubire inyuma, il était la parole dans sa plénitude, yari ijambo mu mwuzuro waryo. Fils de l'homme, umwana w'umuntu, le prophète majeur, umuhanuzi mukuru, non pas le prophète majeur, ntabwo ari umuhanuzi mukuru gusa, mais le prophète Dieu, ahubwo ni umuhanuzi Mana. Sizi ko ikintu cyumvikana neza. Ahubwo aho kugira ngo abe umuhanuzi mukuru nk'uko ba Yesaya, ba Mose, ba Ezekiel, ba Daniel n'abandi bose bari we yari le Dieu prophète, cyangwa le prophète Dieu, cyangwa Imana muhanuzi, cyangwa umuhanuzi Mana. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Niyo mpamvu twavuze ngo yari Imana itegeka imyuka y'abahanuzi. Amina. Niwe wohereje marayika we kugira ngo aze kubwira Yohana, aze guhishurira Yohana ibyajyaga kuba mu bihe by'itorero ry'Imana. None agakomeza atubwira ngo la plénitude de la divinité était corporellement en lui. Kuzura k'ubumana kose kwari kuri muri we mu buryo bw'umubiri. Makolosayi 2:9. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Donc il était le fils de l'homme. Kubw'ibyo yari umwana w'umuntu, nko kuvuga umuhanuzi. 186. Maintenant, pendant 2000 ans, mu gihe cy'imyaka ibihumbi bibiri après Christ, après Jésus, maintenant pendant 2000 ans, mu gihe cy'imyaka ibihumbi bibiri, il s'est fait connaître à nous, yaratwigaragarije en tant que fils de Dieu esprit. Yatwigaragarije nk'umwana w'Imana mu bisekuruza by'itorero, nko kuvuga umwuka wera. 187. Et dans le millénium, il sera fils de David. Azaba noneho umwana wa Dawudi muri bwa bwami bw'imyaka igihumbi. Sur le trône, igihe azaba yicaye ku ntebe. Ça, nous le savons tous. Ibyo twese turabizi, nous qui croyons les Écritures. Twe twizera ibyanditswe. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Hano turabona mwiki, mu gihe Kristo Yesu yazaga hano mu isi, yishuye nk'umwana w'umuntu, yigaragaje nk'umwana w'umuntu. Ariko mu gihe cy'ibisekuruza 7 by'itorero, mu gihe cy'ino myaka ibihumbi bibiri, yishuye mu itorero nk'umwuka wera. Iyo dispensation cyangwa uko gukora kw'Imana nk'umwuka wera kuzarangirana no kuzamurwa kw'itorero. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Ubwo itorero ry'igihe giheruka rizazamurwa, nibwo iyi dispensation y'umwuka wera izaba irangiye. Ariko noneho nirangira, hazakurikiraho ikindi cyiciro cyangwa iyindi etape y'Imana imwe, ntabwo ari Imana ya kabiri yindi, y'Imana imwe izaba yicaye ku ntebe y'ubwami muri bwa bwami bw'imyaka igihumbi, aho Kristo azimana n'umugeni we mu bwami bw'imyaka igihumbi. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Ese ni ikihe kimenyetso? Ni ikihe kimenyetso abantu babonye bakamumenya, bakamenya ko ari we Mesiya wasezeranijwe, ari we mwana w'umuntu wasezeranijwe? Reka turebe. Binyuze muri Yohana, bijyanye na Yohana 1:35 kugeza kuri 51, ni amagambo maremare ntabwo turi buyasome. Muri Yohana igice cya mbere ku murongo wa 35 kugeza kuri 51, tubonamo Yesu yihishurira Petero, yihishurira Natanayeli, yihishurira Filipo. Aha niho tugiye kureba. Reka dusome, turaza gusimbuka ariko muri Yohana ku murongo Yohana wa mbere igice cya Yohana igice cya mbere kuva ku murongo wa 35
turagera ku murongo wa 51 ariko nshobora kutasoma hose. Kuri 35, bukeye bwaho Yohana yongera guhagararana n'abigishwa be babiri, yitegereza Yesu agenda aravuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana. Abo bigishwa bombi bumvise avuze atyo bakurikira Yesu. Yesu arahindukira abona bamukurikiye, arababaza ati, murashaka iki? Baramusubiza bati, Rabi, risobanurwa ngo mwigisha, ucumbitse he? Arababwira ati, nimuze murahabona. Barajyana babona aho acumbitse hari nk'isaha 10, bahera ko bamarana nawe umwanya burira. Kuri 41, abanza kubona mwene se Simoni, aramubwira ati, twabonye Mesiya, risobanurwa ngo Kristo. Filipo Yesu yarahindukiye abona abigishwa babiri bamukurikiye. Baramubaza tucumbitse, arabwira ati, nimuze ndahabereka. Baragendana. Hanyuma ku murongo wa 41, ngo abanza kubona mwene se Simoni, aramubwira ati, twabonye Mesiya, risobanurwa ngo Kristo. Reka tujye hariya muri Yohana igice cya 1, Yohana igice cya 1 ku murongo wa 100. Yohana igice cya 1, mwihangane. Yohana igice cya 1 ku murongo wa 41. Reka dore kuri 40. Andrea mwene se wa Simoni Petero yari umwe muri abo babiri bumvise Yohana bagakurikira Yesu. Abanza kubona mwene se Simoni, aramubwira ati, twabonye Mesiya, risobanurwa ngo Kristo. Andrea niwe abanje guhura na Yesu. Hanyuma Andrea nawe ahamiriza mwene se Simoni, aramubwira ati, twabonye Mesiya, risobanurwa ngo Kristo. Amuzanira Yesu, nawe aramwitegereza aramubwira ati, uri Simoni mwene Yona, uzitwa Kefa, risobanurwa ngo ibuye. Yesu akibona Simoni, yahise amubwira ko ari mwene Yonasi, cyangwa ari umuhungu wa Yonasi. Birumvikana nta bari barigeze bahurira, ariko Yesu kubera ko amenya byose, ko yari ijambo mu kuzura kwaryo, ijambo ryambaye umubiri, kandi ijambo rikaba rirondora ibiri mu mitima, niyo mpamvu yarebye Simoni aramubwira ngo witwa Simoni, kandi ntarora mubwiye izina rye. Ariko Simoni ubwo yaratanga, wambwiwe n'iki, wamenyeye. Donc amaze kumubwira ati witwa Simoni, ntibyarangiriraho, aramubwira ati, uri mwene Yona. Amenya n'izina rya se. Simoni byari byose byaramutangaje, avuga ati, uyu muntu umenya izina ryanjye, akamenya na data, uyu muntu, uyu ni wa muhanuzi bavuze. Kuva ubwo Simoni yakurikiye Yesu. Turasoma no ku murongo wa 43. Bukeye bwaho Yesu ashaka kujya i Galilaya, abona Filipo, aramubwira ati, nkurikira. Filipo yari uw'i Betsaida, umudugudu wabo wa Andrea na Petero. Wabo Andrea na Petero bari batuye mu mudugudu umwe ni wabo wa Filipo. Filipo abona Natanayeli, aramubwira ati, uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika, twamubonye, ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. Natanayeli aramubaza ati, mbese i Nazareti hari ikiza cyaturuka? Filipo aramusubiza ati, ngwino urebe. Ntupinge gusa, ngwino urebe. Yesu abona Natanayeli aza aho ari, amuvugaho ati, dore umwisirayeli nyakuri udafite uburiganya. Natanayeli aramusubiza ati, wamenyeye he? Yesu aramusubiza ati,
Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi y'umutini nakubonye. Natanayeli aramusubiza ati rabi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisiraheli. Yesu aramusubiza ati mbese wijejwe nuko nkubwiye yuko nakubonye uri munsi y'umutini? Uzabona ibiruta ibyo. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Aha turabona Yesu avugana na Natanayeli, amubwira ko mu gihe yari munsi y'umutini, Branham atubwira ko hari mu birometero byinshi, amubona bikiri kure, amubona atari yamugera. Amugeze aramubwira ati naburya ubwo wari munsi ya cya giti nakurebaga. Natanayeli yavuze ngo iki? Yaravuze ati rabi, bisobanura ngo mwigisha, menye ko uri umwana w'Imana. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Ni ukuvuga ngo icyo kintu Yesu yavuze, icyo kintu Yesu yakoze, kurondora, kumenya ibyari mu mitima cyangwa ibihishwe mu mitima y'abantu, nicyo cyari ikimenyetso kimugaragaza ko ari umwana w'umuntu cyangwa ko ari umuhanuzi. Imana idufashe cyane. Baramubwira ngo twabonye Mesiya, bisobanurwa ngo Kristo. Branham aratubwira mu butumwa bwitwa ngo la voix du signe yo ku itariki 13 z'ukwa gatatu muri 1964, paragraphe y'102. Branham dit ceci, aravuga ati le Messie c'était quoi? Mesiya cyari iki? Hagati aho ngaho Mesiya cyari iki? Le Messie c'était la parole dans sa plénitude. Mesiya kwari ukuzura, ryari ijambo mu mwuzuro waryo. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Il était la plénitude de Dieu. Yesu yari ukuzura k'ubumana kose. Les prophètes étaient une petite lumière vacillante. Abahanuzi bari umucyo mutoya umurika. Mais à lui, ariko muri we Yesu, il y avait toute cette lumière dans ce Messie. Ariko muri we, muri uwo Mesiya harimo umucyo munini, cyangwa uwo mucyo wose, kuzura k'umucyo kose. Il y avait toute cette lumière dans ce Messie. Muri Mesiya hari harimo uwo mucyo wose. Car il était le Dieu manifesté, kuko yari Imana igaragajwe. Il était le Dieu manifesté qui s'était fait Emmanuel. Yigize Emmanuel. Emmanuel muzi icyo bivuga? Haravuga ngo Dieu parmi nous dans une chair humaine. Imana hamwe natwe yambaye cyangwa iri mu mubiri w'umuntu. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. C'est ça le Messie. Le Messie était le Dieu manifesté dans une chair humaine. Mesiya kwari ukugaragazwa kw'Imana yuzuye yambaye umubiri. Niyo mpamvu tuvuga tudashidikanya ko kuzura kose k'ubumana kwari kuri muri Yesu. Niyo mpamvu yari Mesiya. Niyo mpamvu yarutaga abandi bahanuzi, kuko kuzura kw'ijambo kose kwari kuri muri we. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Mais mu butumwa bw'umuhanuzi uvuga ngo messieurs, nous voudrions voir Jésus. Bwa tariki 4 z'ukwa gatatu 1964, Branham dit mu butumwa buvuga ngo messieurs, bagabo, turifuza, dukeneye kubona Yesu. Bwo ku itariki 4 z'ukwa gatatu 1964, paragraphe ya 23, Branham ari kutubwira ngo or il y avait eu beaucoup de fois Messie. Hari harabayeho ba Mesiya b'ikinyoma benshi qui s'était élevé, bari barehagurukije. Nous savons qu'il y en avait même un qui s'appelait Jésus. Kandi hari harabayeho nundi muri abo ba Mesiya b'ikinyoma witwaga Yesu, qui s'était élevé juste avant les ouins. Wari hagurukije mbere yuko uwo musigwa mukuru, uwo musigwa Yesu aza. Le Messie c'était le ouin. Mesiya yari umusigwa, ce qui veut dire
bishatse kuvuga le Christ cyangwa se Kristo. Un homme oué du Saint-Esprit, umuntu usizwe n'Imana, la plénitude de Dieu, kuzura kubumana kose, c'était le Messie, yari Messiya, Dieu dans un homme, Imana mu muntu. L'homme et Dieu sont devenus un. Umuntu n'Imana babaye ikintu kimwe. Quand Dieu est entré dans un homme, igihe Imana yinjiraga mu muntu, ryari igihe Yesu yavaga mu mazi amaze kubatizwa na Yohana, nibwo umwuka wera, gusigwa, inkingi y'umuriro yamanukiye muri we guturamo. Niyo mpamvu ryavuze ngo uyu ni umwana wanjye nkunda, mumwumvire. Uyu ni umwana wanjye nezererwa gutura muri we, mumwumvire. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Kubera iki? Kubera ko uwo munsi nibwo umuntu n'Imana babaye ikintu kimwe. Umuntu wavutse kwa Mariya n'ubumana babaye ikintu kimwe. Mu gihe Yesu yagendagendaga hano ku isi, i Yerusalemu, i Galilaya n'ahandi hose, yari Imana yuzuye yambaye umubiri hagati mu bantu. Bivuze ngo Emmanuel. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Niyo mpamvu n'uyu munsi natwe duhamiriza nta gushidikanya yuko Yesu Kristo ari we Mana ikomeye, akaba ari nawe mukiza. Nta yindi Mana tuzi, hagati yacu nta yindi yahabaye. Urebye neza n'ibyanditswe bitwereka ko Yesu Kristo ari we Mana. Fata muri Timoteyo wa mbere igira ku gice cya 2 ku murongo wa 16, aravuga ngo si gushidikanya ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane, Imana kwerekanwa ifite umubiri, yambaye umubiri, yaje mu isi. Muri Yohana igice cya mbere, Yohana ubutumwa bw'isi igice cya mbere ku murongo wa 10, yari mu isi ndetse isi ni wayiremye, ariko ab'isi ntibamumenye. Yaje mu bye ariko abe ntibamwakira. Ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kwitwa cyangwa bwo kuba abana b'Imana. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Ntabwo nubwo abenshi batamumenye, nubwo abenshi batamuhishuriwe, nubwo benshi batamwakiriye, ariko bake gusa bamuhishuriwe, bakamenya ko ari we shusho y'Imana itaboneka, bakamenya ko ari we Mana yaremye isi n'ijuru, bakamenya ko ari we wamukiza ukwiriye kuza mu isi, bakabihishurirwa n'umwuka w'Imana, atari inyama n'amaraso, atari amashuri yabibahishuriye. Abo ngabo Imana yabaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Duhamye tudashidikanya ko Yesu niwe Alpha akaba ari na Omega. Nta Mana yamubanjirije, nta n'Imana izamuheruka. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Ndetse ibyanditswe bikatubwira ngo indimi zose, mu Filipi igice cya 2 ku murongo w'9 gukomeza, indimi zose zature yuko Yesu Kristo ari Uwiteka. Ngo Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Nuvuga ngo umuntu utarakira kuno guhishurirwa, navuga ko mu yandi magambo aracyari kure y'ubwami bw'Imana. Ariko turi kureba buryo ki umwana w'umuntu yishuye hano ku isi. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Imana idufashe cyane. Nize ko aho ngaho turi kubyumvikanaho neza. Ntabwo Yesu yishuriye Petero ngo yishurire Nataneli na ba Filipo n'abandi, yishuriye n'Abasamariya. Tuzi yuko hariho Abisiraheli hakabaho n'Abasamariya banenanaga, batanavugaga rumwe, batanagendera, nta mubano wari uri hagati y'Abayisiraheli cyangwa se abo twita Abayuda cyangwa se Abasamariya. Oya, ntabwo bari kumwe. Imana idufashe cyane. Noneho tubona muri Yohana igice cya 4 ku murongo wa mbere kugeza kwa 19 no kuva ku murongo wa 25 kugeza kuri 26, tubona Yesu avugana na wa mugore w'Umusamariyakazi.
yari ameze ati uriya mugore yari maraya, yari afite ubuzima bwanduye, ariko muri we yari afite imbuto y'Imana, yari yaratoranijwe n'Imana, isi n'ijuru bitarashyirwa urufatiro. Imana yari muzi mu bitabo byayo, muri memories zayo. Niyo mpamvu igihe cyageze Yesu yumva ko agomba kunyura ni Samariya. Amina. Burya icyo twizera ni kimwe, nta ntore y'Imana n'imwe izazimira. Kandi nk'uko abantu bakunda kubivuga, nta kure cyane Imana itakura umuntu, nta mu byaha hakure Imana itavana umuntu ngo imugarure mu mugabane we yahozemo, isi n'ijuru bitarashyirwa urufatiro. Niyo mpamvu Yesu nk'Imana izi byose, omniscient, Imana izi ibintu byose, yari izi naho uriya mukobwa wayo izamusanga. Nko kuvuga ko Imana iri omnipresent. Imana ishobora kumenya ibintu byose, omniscient, ikaba omnipresent, ikaba rose icyarimwe, cyangwa ikaba omnipotent nk'Imana ishobora byose. Yari izi neza rero ko uriya mukobwa cyangwa uriya mugore nubwo yari maraya ariko yari umwana w'Imana. Niyo mpamvu Imana yamugendereye nk'uko yagenderereye Abisirayeli. Imana yabwishimwe n'icyubahiro, iramugenderera, imuhishurira umwana w'umuntu, cyangwa se mu yandi magambo iramwihishurira kugira ngo abashe kuyimenya. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Reka dusome muri Yohana, reka duhere ku murongo wa 19, turaza no gufata kwa 25. Uyu mugore amaze kuganira na Yesu, bamaze kuganira, wa mugore wampaye amazi yo kunywa, ntabwo twumvikana, mwebwe turanenana, ntabwo Abasamariya n'Abayuda mwebwe nono ntabwo dukorana. Yesu aramubwira ati nyamara iyo wari uzi impano y'Imana ukamenya no gusabya amazi uwo ari we, niho wakamubwiye ngo mpa amazi yo kunywa. Hanyuma Yesu ikintu yakoze niki? Yesu aramubwira ati okay, jya kuzana umugabo wawe. Branham aratubwira ngo ikintu Yesu yakoze hariya kwari ugukapta cyangwa kukurura umwuka wa mudamu, kumwiyegereza kugira ngo amwihishurire. Niyo mpamvu yambwiye ngo genda ujye kuzana umugabo wawe. Umugabo aramubwira ati no, nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati nibyo, wivuze ukuri, wigeze no kugira 5, n'uwa 6 usize mu nzu ntabwo ari uwawe. Umugore avuga ati no, ce n'est pas possible. Umenye ko nigeze kugira n'abagabo 5 batari abanjye, umenye kandi n'uwo nsize mu nzu mu buriri atari umugabo wanjye. Asubiza agatima inyuma ko yari yarigishijwe nubwo ari maraya, ariko yari yarigishijwe azi ko umunsi Mesiya azaza ari uzababwira ibintu bimeze bityo. Niko kumubwira ku murongo wa 19, umugore aramubwira ati databuja, menye yuko uri umuhanuzi. Amina. Cyangwa menye yuko ari wowe Mose yavuze kuzaza mu isi. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Yamenye ko ari umuhanuzi, yuko ari umwana w'umuntu, kubera ko yamenye ubuzima bwe bwose, yahishuriwe cyangwa yamuhishuriye imibereho ye yose. Aravuga ati no, nta wundi muntu ushobora kumenya bino bintu keretse Mesiya, keretse umuhanuzi. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Noneho kuri 25, uwo mugore aramubwira ati nzi yuko Mesiya azaza ari we witwa Kristo. Yari yarabikuye nubwo ari maraya, yari umupagani wibera mu rusengero, yari yarapaganye ariko aba mu rusengero, yarigishwaga ibyanditswe yarabifite hano mu mutwe. Niyo mpamvu kugira ibyanditswe mu mutwe ubwabyo nta mumaro bimara. Igikeneye n'ubuzima, ubuzima buva mu ijambo, ubuzima buva mu byanditswe, ubuzima buva mu buhanuzi, bukinjira muri wowe bukaguha imibereho, bukaguha ubuzima bwejejwe buhesha Imana icyubahiro. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Uyu mugore yarazi ibyanditswe, bari baramubwiye ko Mesiya azaza. Niyo mpamvu yavuze ngo, umugore aramubwira ati nzi yuko Mesiya azaza ari we witwa Kristo, kandi ubwo azaza azatubwira ibyo byose. Ntuzatubwira ibintu nk'ibyo ngibyo, ntuzarondora ibiri mu mitima, ntuzamenya imibereho y'abantu nubwo baba batayimubwiye. Ntushobora kureba akareba no hirya y'imisozi, akareba amazina y'iwanyu, akamenya n'umuhanda utuyeho.
uwo nguwo batubwiye ku munsi azaza ariwo uzamenya ibyo ngibyo. Ku murongo wa 26 Yesu aramubwira ati nijye tuvugana. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Ako kanya nubwo tutari bubyinjiremo cyane, tubona ko wa mugore amaze kwizera, amaze kumva ijambo ry'Imana rimukozeho, reveye yazamutse mu mutima. Aravuga ati no, ibi ntabwo nabyihererana. Asiga ikibindi aho ngaho, ajya mu mudugudu w'iwabo, arababwira ati muze murebe umuntu wambwiye ubuzima bwanjye bwose, muze murebe umuntu wambwiye ibyo nakoze byose, nta na kimwe yibeshye, murebe ko yaba ari we Mesi. Ab'umudugudu bose baraza, niko birivuga, baraza baramubona, bamutegera amatwi, barizera. Baramubwira ati ariko ntabwo twizejwe nuko watubwiye gutyo, twizejwe nuko tumwiboneye, tumwibone kandi tukamwiyumvira. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Buryo umwizera w'ukuri iyo amaze kumva ubwo buryohe bwo muri Kristo, akamara kumva uko guhishurirwa kw'ijambo ry'Imana, ntabwo abyihererana. Aragenda akajya guhamiriza abandi, agatumira abandi bakaza mu iteraniro, bakaza kumva ijambo ry'Imana riruhura imitima. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Niyo mpamvu uzajya ugira byibuze umuntu umwe urarikira kuza kumva ijwi ry'Imana. Yesu aramubwira ati nijye tuvugana. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Uriya mugore niki cyamubwiye ko uriya ari Mesiya? Reka twumve umuhanuzi Branham. Tourner le regard vers Jésus, guhindukira ukareba aho Yesu ari, cyangwa kureba aho Yesu ari. Bw'itariki 29/12/1963, paragraphe 260, Branham aravuga ngo donc nous voyons que cette femme, turabona kuri ya mugore, quand elle a vu ce signe mystérieux, igihe uriya mugore yabonaga icyo kimenyetso kibanga cy'ubwiru, igihe yahishurirwaga bwa bwiru bw'Imana. Kubona, reka tuvuge ko yahishuriwe ubwiru bw'Imana. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Yahishuriwe yuko uyu ari we Mesiya. Igihe rero yabonaga icyo kimenyetso, turaza kumenya icyo ari cyo. Quand elle a vu ce signe mystérieux, igihe yabonaga icyo kimenyetso cy'ubwiru cyangwa kibanga, qu'il pouvait lui révéler ce qu'elle avait fait de mal, yuko Yesu yashobora kumuhishurira, kumubwira ibyo yakoze byose bibi, ou ce qu'elle avait dans son cœur, cyangwa icyo yari afite mu mutima we, ibanga ry'umutima we. Alors hanyuma elle a su tout de suite que c'était le Messie. Ako kanya uriya mugore yahise amenya ko uriya ari Mesiya. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Alors quand elle a regardé Jésus, elle a vu le Messie. Mu gihe yarebaga Yesu, muri we yabonyemo Mesiya. Amina. Alors elle a vu le Messie, yabonye Mesiya. 264. Le Messie, Mesiya, quelles étaient les œuvres du Messie? Ni mirimo ki Mesiya yakoraga? De connaître les secrets du cœur, kumenya amabanga yo mu mutima, kumenya ibihishwe byo mu mutima. C'est ça, ce sont les œuvres du Messie. C'était ça le signe du Messie. Icyo nicyo cyari kimenyetso cya Mesiya. De connaître les secrets du cœur, amabanga yo mu mutima. Avez-vous bien saisi cela, vous les frères? Avez-vous bien saisi cela? Reconnaître, connaître les secrets du cœur, c'est ça le signe du Messie. C'est ça le signe du Fils de l'homme. Icyo kumenya ibihishwe mu mitima y'abantu, kurondora ibihishwe mu mitima y'abantu, nicyo kimenyetso cya Mesiya, cyangwa nicyo kimenyetso cy'umwana w'umuntu, cyangwa nicyo kimenyetso cy'umuhanuzi. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Avez-vous bien saisi cela? Ibyo mwabyumvise? Je me demande si vous allez comprendre. Ndibaza nimba muzabyumva, nimba muri bubyumve. Si vous le cherchiez ce soir, niba kuno mugoroba namwe mushaka Mesiya, qu'est-ce que vous cherchiez? Niki mushaka? Il serait le même. Muramutse mumushaka nk'uko yihishuye cya gihe, nanone yakongera akamera nka kwa kundi yari ameze
cyagiye. Le Messia, c'est la parole, ni ijambo, la parole, ijambo. Et la Bible dit, quand Bible iravuga dans Hébreux chapitre 4, mu Baheburayo igice cya kane, que la parole de Dieu est plus vivante, yuko ijambo ry'Imana ari rizima cyane, est plus puissante, rikagira imbaraga cyane, qui ne peut à deux tranches, kuruta inkota ityaye impande zombi, pénétrante jusqu'à partager l'os, rikacengera rikinjira rigatandukanya igufwa n'umusokoro, et elle discerne kandi rikarondora les pensées qui sont dans le cœur, rikarondora intekerezo ziri mu mutima. Et comme elle savait que ce Messie devait être cette parole manifestée, kandi kubera ko uwo mugore, uriya mugore yarazi ko uyu Mesiya azaba ari ijambo ryagaragajwe, et qu'il a pu lui dire ce qu'il n'allait pas chez elle, kandi jambo akaba yaramubwiye, Mesiya akamubwira ibitagenda neza mu mibereho ye, elle a su que c'était le Messie. Yahise amenya ko uwo ari Mesiya, pas par la manière dont il était habillé, ntabwo yamubwiwe n'uburyo ki yari yambaye, pas par le niveau d'instruction qu'il avait, ntiyamubwiwe n'ikigero cy'amashuri Yesu yari afite, non, mais par le signe qu'il lui a montré, ahubwo yamuhishuriwe abyeretswe n'ikimenyetso yamugaragarije. Il était le Messie, yari Mesiya. Quand elle a vu Jésus, elle a vu le Messie. Igihe yabonaga Yesu, igihe wa mugore yabonaga Yesu, yabonye Mesiya. Dieu dans un homme, Imana mu muntu, tel que cela avait été promis pour cet âge ouin, nk'uko byari byarasezeranijwe ku bw'icyo gisekuruza cyasizwe. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Nubwo byari bimeze gutyo, ntabwo abantu bamenye umunsi wo kugendererwa kwabo. Ntibabuze kumwita Belzebul, ntibabuze kumwita ikinyendaro, ntibabuze kumwita ko ari umukuru nyine w'amadayimoni, ntibabuze kumwita amazina atandukanye. Muri Luka igice cya 19:41 kugeza kuri 44, Yesu amaze kubona ko batamumenye, amaze kubona ko batamuhishuriwe, nubwo yakoreye ibyo bimenyetso byose imbere yabo, yakoze ibimenyetso, yarondoye imitima y'abantu babireba, amenya ibihishwe babireba, akamenya iri mu mitima y'abantu batari babivuga. Hanyuma ariko nubwo yakoze ibyo bitangaza byose, agakiza abarwayi, akarondora ibiri mu mitima, akabereka inzira y'ubwami, ntibarakamumenya. Gusa ariko abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abamuhishuriwe, batamuhishuriwe n'inyama n'amaraso cyangwa batamwize mu ishuri, abo bose yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ariko Yesu byaramubabaje cyane. Muri Luka 19:41 na 44 haravuga ngo ageze hafi abona umurwa arawuririra ati, uyu munsi nawe iyo umenya ibyaguhesha amahoro, ariko noneho bihishwa amaso yawe, kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro, bazakugota, bazakurinda cyane impande zose, kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe, ntibazagusigira ibuye rigeretse ku rindi, kuko utamenye igihe wagendererewemo. Amen. Imana yagushimwe n'icyubahiro. Ntabwo bamenye ko Elohim, Imana yaremye isi n'ijuru, yari hagati yabo. Ntibamenye ko Data wa twese yari hagati yabo, ariko harimo bakeya bamumenye, bitewe nuko yakoze ikimenyetso kimugaragaza uwo ari we, baramumenya. Kimwe nuko mu gihe yari kumwe n'abigishwa bari bari mu nzira ya Emawusi, yakoze ikintu, yamanye umutsima, baramumenya. Abandi bamumenyeshejwe nuko aberetse ikimenyetso cya Mesiya. So abamumenye bamuhishuriwe bose
bahawe ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ariko abatamumenye Yesu yarababwiye ngo iki? Yarababwiye ngo bose bazarimbuka kubera yuko batamenye igihe cyabo cyangwa umunsi wabo bagendererewemo. Kandi koko ibyo byabasohoyeho mu wuhe mwaka? Mu mwaka wa 70 nyuma ya Yesu yaramaze gutaha. Mu mwaka wa 70 mu gihe cy'ubwami bw'Abaroma, igihe umujenerali witwa Titus yagotaga umujyi wa Yerusalemu, umurwa wa Yerusalemu, akabatsemba, abacitse ku icumu bagahungira mu bihugu byo hirya no hino. Ariko abizera ntabwo bafatiwemo. Imana yagushimwe n'ikibero, ntabwo ari aho turi. Mu butumwa buvuga ngo reconnaître votre jour et son message, kumenya umunsi wawe ukamenya n'ubutumwa bw'uwo munsi, bwo ku itariki 26 z'ukwa karindwi 1964. Branham kuri paragraphe 122 aravuga ati Israël, s'ils avaient reconnu leur Messie, iyo baza kumenya Mesiya wabo, le signe promis, ikimenyetso cyasezeranijwe, ils ne seraient pas où ils sont aujourd'hui. Ntabwo bakabaye bari aho bari uyu munsi. Babaye intatane mu bihe bya kera, baratatanira mu bihugu byose, uretse ko uyu munsi wenda basubiye iwabo bagiye gutegereza Mesiya. Wa undi banze kumenya, umwe banze kwizera, niwe n'ubundi ijambo ryabagaruye hariya mu gihugu cy'iwabo kugira ngo bajye kumutegereza azongera abihishurire. Imana ibamugisha cyane. Mais pourquoi ne l'ont-ils pas fait? Kuki batamwemeye? C'est pitoyable, birababaje, biteye agahinda. Pourquoi ne l'ont-ils pas fait? Kuki batabikoze? Parce que Dieu avait dit qu'il ne le ferait pas. Kuko Imana nyine yari yaravuze ko batazayimenya, bari yaravuze ko batazabikora. Ntibamwizeye nk'uko ibyanditswe byari byaravuze. Combien le croient? Dites amen. Ababyizera namwe mwese muvuga amen. Kugira ngo Abisirayeli batamumenya, ni Imana yabikoze. Amina. Yabahumye amaso, inangira n'imitima yabo. Kubera iki? Kugira ngo batumvisha amatwi, bakabonesha n'imitima, bagahindukira bagakizwa. Ibyo ngibyo Imana yabikoreye iki? Ibyo ngibyo Imana yabikoze kugira ngo twebwe abanyamahanga ubu buntu natwe butugereho. Amina. Ariko icyo tubona mu Baheburayo cyangwa mu gice cya 12 cy'Abaroma, ni mu Baroma igice cya 12, tubona ko ijambo ry'Imana ritwereka ko Abisirayeli barahwanyuwe kubwo kutizera. Hanyuma twe kubwo kwizera, kugendererwa n'Imana twagendererewe, Imana iradufasha idutera kurerayo, tujya muri Kristo. Ariko Bibiliya ikatubwira ngo ubwo umunyamahanga wa nyuma azamara kwinjira mu itorero, agakiza kazasubira mu Isirayeli. Amina. Urebye mu Baroma igice cya 12 harabisobanura neza. Tubona ko aka gakiza dufite igihe kizagera umuryango wako ufungwe, umunsi umunyamahanga wa nyuma azinjira, hanyuma agakiza gasubire mu Bisirayeli. Nibwo ngo Abisirayeli bose bazakizwa. Bose ntabwo ari kuvuga abantu bose bazaba bari muri Isirayeli. Abazaba baratoranirijwe ubugingo buhoraho nibo bazizera ubutumwa bwa Mose na Eliya, ya myelayo 2, babahanuzi 2 bazahanura bambaye ibigunira 144 batoranijwe mu miryango 12 ya Isirayeli. Nibo bazizera ubutumwa nk'ubwo twizeye, nibo bazizera umwami Yesu Kristo. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Combien le croient? Dites amen. Ababyizera mwese muvuga amen. L'assemblée dit amen. Dieu avait dit qu'il ne le ferait pas. Imana yaravuze ko ntabyo bazakora. Et c'est le même Dieu qui a dit dans l'âge de l'église de Laodicée, kandi n'Imana bivuze no muri kino gisekuruza cya Laodikiya, que ceci arriverait, yuko ibi byabaga mu Bisirayeli no mu Samariya natwe bizaba. Et voici cela devant eux, byari biri imbere yabo. Comment peuvent-ils faire autrement que d'agir ainsi? Ese bagombaga gukora gute kundi uretse gukora nk'uko Imana yabivuze? Si seulement ils reconnaissaient le signe promis du Messie, iyo baza gusa kumenya ikimenyetso cya Mesiya cyasezeranijwe, le signe du Fils de l'homme, iyo baza guhishurwa icyo kimenyetso cya Mesiya cyangwa icyo kimenyetso cy'umwana w'umuntu. Ariko Malaya yaramumenye aravuga ati mbonye yuko uri umuhanuzi.
Banatanayeli bose baramubwira ati mbonye ko uri umwana w'Imana, uri wa muhanuzi ukwiriye kuza mu isi, uri umwami w'Abisirayeli. Abandi bari gukanura amaso bavuga ngo uriya ni Belzebuli, uriya ni umurozi, uriya ni umuframaso. Donc bashobora gutekereza byinshi, ariko ab'Imana yageneye kubibona barabibonye. No muri kino gihe cyacu ab'Imana yageneye kubibona bazabibona. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Il est venu sous le nom du Fils de l'homme, yaje mu izina ry'umwana w'umuntu. Or, il a été là sous le nom tout au long de l'âge de Pentecôte par le Saint-Esprit du Fils de Dieu. Mu gihe rero cy'ibisekuruza birindwi bya Pentecôte, nuvuga ngo ibisekuruza by'umwuka wera, gukora k'umwuka wera mu bisekuruza birindwi, yishuye, il a été sous le nom du Fils de Dieu. Yaje yakoze nk'umwana w'umuntu, plutôt nk'umwana w'Imana. Maintenant, ce qui doit venir ensuite, c'est le millénium. Ikizakurikiraho ni millénium. Le fils de David, aho akazishura nk'umwana wa Dawudi. 3 fils, amazina 3 y'umwana, le même Dieu, ariko Imana imwe. Nous voyons que ce sont les 3 dispensations du même Dieu. Ni ugukora mu bihe bitatu kw'Imana imwe. Le même Père, Fils et Saint-Esprit, le même Dieu. Fils de David, Fils de Dieu, le Fils de David, le Fils de l'homme, le Fils de Dieu. Umwana wa Dawudi, umwana w'umuntu, umwana w'Imana. C'est le même Dieu tout le temps, seulement dans l'exercice des 3 fonctions différentes. N'Imana imwe yagiye ikora mu bihe bitatu bitandukanye, mu mirimo itatu itandukanye. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Mu magambo make, niki tubonye mu kwishura k'umwana w'umuntu? Mu kwishura k'umwana w'umuntu tubonye ko igihe yazaga mu isi, ubwe yiyise umwana w'umuntu, yishura nk'umwana w'umuntu akoresheje ikimenyetso cya Mesiya. Ikimenyetso cya Mesiya kwari ukurondora ibiri mu mitima, cyangwa kumenya amabanga y'ibiri mu mitima y'abantu. Nicyo cyatumye abana b'Imana bari bafite imbuto y'Imana muri bo bamumenya mu gihe cyabo. Imana ihabwe ishimwe n'icyubahiro. Wishurwa k'umwana w'umuntu yishuriye Abasamariya, cyangwa reka mbere ku Bisirayeli, yishuriye Abisirayeli bake baramumenya. Yishura Abasamariya, Malaya aramumenya n'Abasamariya baramumenya, kuko yakoze ikimenyetso cy'umwana w'umuntu. Ariko mwibuke, ijambo riratubwira ngo uko byari bimeze mu minsi, reka dusubire hejuru kuri 29, reka mbere kuri 26. Kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa, niko bizaba no mu minsi y'umwana w'umuntu. Bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashingiraga, bageze umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza urabarimbura bose. No mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga. Maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Muri 30. Ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeramo. Amena. Ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeramo. Yesu avuga aya magambo hano bigaragaza ko nubwo yishuye nk'umwana w'umuntu, ariko hari abantu yishuriye. Yishuriye Abisirayeli, bake baramumenya. Yishurira Abasamariya, bake baramumenya. Ariko arongera aravuga ngo uko byari biri mu minsi yo kwa Nowa no mu minsi yo kwa Loti, niko bizamera mu minsi umwana w'umuntu azabonekeramo. Amen. Mu minsi umwana w'umuntu azihishuriramo bizamera nk'uko byari bimeze mu minsi yo kwa Loti.
cyangwa mu minsi yo kwa Nowa. Imana yabwa ishimwe n'icyubahiro. Kuki Yesu yavuze gutya? Icyo ni ikibazo wakabaye wibaza. Igisubizo kiroroshye cyane. Nuko Yesu yari abizi ko mu minsi y'imperuka azihishurira abanyamahanga nk'uko yihishurira Abisirayeli n'Abasamariya, akabikora neza neza nk'uko byari bimeze mu minsi y'i Sodoma, nk'uko byari bimeze mu minsi yo kwa Nowa. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Uyu munsi turebye kwihishura k'umwana w'umuntu ku Bisirayeli no ku Basamariya, ariko ubutaha tuzareba buryo ki uyu mwana w'umuntu wihishuye ariwe twita Imana yambaye umubiri, buryo ki yihishuye mu gihe cyo kwa Loti. Kuko yarabivuze, aravuga ati nk'uko byari bimeze mu minsi yo kwa Loti, ni nako bizamera mu minsi yo kuboneka k'umwana w'umuntu. Imana yabwa ishimwe n'icyubahiro. Ibyo byavugaga ibyo mu minsi y'imperuka, mu gisekuruza cya nyuma y'uko umwana w'umuntu yishura Abisirayeli akishura Abasamariya, ari nawe wari warihishuye mu gihe cyo kwa Loti, azongera akihishura mu minsi y'imperuka. Nizere ko tuzabana mu ijambo ry'Imana kugira ngo musobanukirwe, kugira ngo tumenye neza uko mu minsi yo kwa Loti byari bimeze. Imana yabwa ishimwe n'icyubahiro. Mu minsi yo kwa Loti byari bimeze bite? Ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azongera kubonekeramo. Yaravuze hariya ngo nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera iburengerazuba, niko no kugaragara k'umwana w'umuntu kuzamera. Imana yabwa ishimwe n'icyubahiro mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo.